Turi mu nzira iva I Kigali tugana mu kagari ka Buguri umurenge wa Rukoma mu karere ka Kamonyi aho ni mu ntara ya Majyepfo. Ikitujyanye ni ukugerageza kureba uko imiryango yagize uruhare muri Jenoside ibanye n'abo biciye. Imwe muri iyi miryango yateye indi ntambwe aho basigaye bahana abageni. Tukigera muri aka kagari ka Buguri twabanje kuhahurira na Silas Bihizi. Uyu yafunzwe imyaka 13 ashinjwa ubwicanyi yakoreye abaturanyi be mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, nyuma aza gufungurwa amaze kwemera icyo cyaha no kugisabira imbabazi. Muri abo ngabo babyitabiriye nanjye ndimo, ndetse bituma nshinjwa icyaha cy'umuryango witwa Rukiriza Valens ku byerekeranye n'umugore wabo n'abana be ba mukuru we. Biba ngombwa rero ko Jenoside irangiye hagomba gushakwa abantu bagize uruhare muri Jenoside. Muri abantu bagize uruhare mu bafashwe ndimo, nafashwe muri 1995 mu ntangiriro z'uwo mwaka, ndagenda mbamo igitarama mara mu myaka 13 nk'uko babivuze. Imyaka 13 nyirangije nibwo naje kuburana muri Gacaca. Bivugwa ko mbere yo gusoza imirimo yazo mu mwaka w'2012 inkiko Gacaca zaburanishije abantu barenga miliyoni n'900,000 muri bo harimo na Silas Bihizi. Gacaca iba iramburanishije ariko imburanisha nemeye icyaha sinagihakana, bankatira imyaka. Bihuza n'amahirwe nuko imyaka nyirangije ndarekurwa. Icyo gihe icyaha uwaregwaga icyaha wemeye n'ikihe cyaha? Ni uruhare rwa nagize mu icwa ry'abana n'umugore wabo Rukiriza Valens. Amaze kurekurwa, Silas Bihizi yasanze bidahagije maze afata icyemezo cyo kujya gusaba imbabazi umuryango wa Valens Rukiriza yahemukiye. Amaze kubyibaza ngeze hanze ndavane ntibishoboka, ni kwemera icyaha gusa no gusaba imbabazi imbere y'ubucamanza ntibihagije. Reka ngende ngere mu rugo rw'abagize rwabo nahemukiye, mbasaba imbabazi noneho nageze mu muryango wabo. Ndagenda ndabegera mbasaba imbabazi, mbese bumva ko hari hakiriho ibikomere, barabyakiriye nk'uko bari barabyemeye babinyemereye imbere bazimpaye muri Gacaca. Ariko noneho barongera barazinkoti turaziguhaye mu rugo. Noneho ubwo nashakaga iki? Kugira ngo rwose umutima wanjye uhambuke, ne kujya nigendera nk'ahantu nakubita nawe ikidodo kikanyica. Nuko dukomeza urugendo na Bihizi atujyana kwa Rukiriza, nawe watubwiye ko nubwo yaje kubabarira Bwana Bihizi byamufashe igihe kandi byamusabye ubutwari kubyakira. Ibyo ni koko niko byagenze, kuyakira narayakiriye, twarayakiriye nk'umuryango. Ariko rero murabyumva n'ubutwari ni ikintu gikomeye. Kuyakira narayakiriye ariko habanjemo ikibazo, ku buryo n'abaturage babizi byabanje gusa nk'abinani ariko bigeze aho birakunda kubwimana. Mu gihe abo babyeyi barimo bagerageza kwiyunga, nta n'umwe muri bo wari uzi ko abana babo bakundanye ndetse ko banabana. Amaze nk'imyaka 2 hanze, nyuma yaho yakumva numva umwana we wanjye uri mu rugo aruhasigaye mu rugo, araje arambwira ati papa tuzi ko nabaye umugabo. Ndabanza kumucyocyora nti se wabaye umugabo mu buhe buryo? Ubundi wari imbwa se? Kundi narinzi ko uzaba umugabo. Atoya ati noneho ati naraye ndongoye. Ntiwarabirongoye? Kuki warongoye se utambwiye? Nti nanjye mpawe ubwo bukwe. Nuko ati mubaza mbese wowe yarongoye wari umukobwa wari nyirawe? Arambwira ati umukobwa wa Rukiriza. Numva ikidodo ku mutima kiragarutse. Ntese ubwo warayimubwiye? Ati ntacyo nabwiye, ati twarumvikanye gusa twarakundanye n'umukobwa. Ati niyo mubwira ntabwo ari gukunda.
ese ntiyari gukunda ariko twarekoze none ubu ngubu twabanye turabana nti nuko ngubwo aho naba nihereye nkumva cyane cyane none numva noneho birongeye bisubaye nk'ibisubira rudubi noneho nzajya ko nahimbye musaba imbabazi noneho nzamuturuka yamubwira ko namurongore mukobwa ku mungu wanjye yamurongore mukobwa nuko ubwo nawe ntiyabyakiriye neza iyo wanga ibintu byitwa nko kwiyunga ushobora no kwihimva ushobora no kubutaruhuka ushobora kugira stress mu mubiri ushobora kugiramo ikibazo ukubera imigogo myinshi uba wikoreye ushobora kwikorera imitwaro myinshi bikagutesha umutwe kuko iyo ndamuka ntakoze ntagize mu mutima hasa nk'ahanyorohereza ngo nkomere ngire ubumwe nyine nzamengere kuri ubwo bumwe n'ubwiyunge urabona no gukora simba nkora kandi urabona ibi byose narabikoze harabusaba gusanga bari ku kabari hariya barasize bamwe inzu kandi ataribona none ari ukubera uko kutihangana njyewe rero nagize ubwo butwari ubwo kwihangana imana inabimfashamo uwo mubanye neza tubanye neza nta kibazo barashyingiranye kuko imigenzo yose twarayikoze ya Saint Murayire warongowe n'umuhungu wa Bihizi yari muto ubwo genocide yakorewe abatutsi yabaga ubwo twamusuraga umugabo we ntiyarahari yari wenyine mu rugo n'abana be kuri we ibibazo by'ababyeyi yabonaga bidakwiye kumubuza gushakana n'uwo bakundanye njye ubwanjye ndabibyujuje n'umuhungu turagenda tugira aho duhurira nyine bandashatse ntabwo twababwiye nabo babibonye uko barategereje iwacu barambura iwabo w'umuhungu nawe baramubura babifata uko babibonye nyine nyuma bumva ko turi kumwe ibyabaye nkatwe ntabwo twari tubizi ntabwo rero ibyo byakubuza gusanga uwo wakunze nta kibazo bikugiraho kumva ko wenda bo mu muryango bakubona nabi ntacyo Ese ni iki gishobora kuba cyarabaye impamvu nyamukuru yatumye Murayire afata icyemezo yafashe nyine umuhungu yakundaga kujya nko muri bagenzi be akavuga ati uriya mukobwa ntamushaka nziyahura noneho aza kugera aho hantu namujyanye muri bene wacu naharabibabwira noneho arambwira ati ugiye gutuma umwana andi yahura kubera iki ariko nanjye mu by'ukuri namukundaga mfata umwanzuro ndavuga ati mu kujya umuntu yiyahure iwacu banyaga iyo miryango twasuye isanga hari amasomo abandi bakwiye gukura mu byo yanyuzemo bavuga ko ari amayeri yagikotanye ko rwose ko ibyo ngibyo bitashoboka ko ndakwanze itavamo ndagukunze rwose ati ko bitashoboka ariko kubera burya iyo watangiye ikintu bihagomba burya intango wagiye mu kintu ukakinjiramo hagomba umutima ugucira urubanza niba utagira umutukaje ukagira umutima wa kimuntu wa kimunyamaswa ukawureka mbere na mbere bikwiha imiruho bagomba kuruhuka bagomba kuruhura umutima kandi bakaruhura n'igihugu bityo twese tugasenyera umugozi umwe kuko nta kintu bimaze n'uwo aba bitekereza namubwira ngo nakomere ase nkanjye akomere yizere kubera ko nta ntambara iri inyuma twebwe turimo kujya heza ejo heza ntabwo nta kintu numva cyakomeza kugira ngo anangire nubwo bikomeye ariko yagerageza uburyo umutima utagomba kunangira akagerageza gukomera akanikomeza kandi na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda irahari iramukomeye